Ikaze ku mbaraga z'ibimera, Imana ibahe umugisha. Ndabishimiye cyane wowe ukurikirana ibiganiro byanjye, waramaze kwiyandikisha, waramaze gukanda subscribe, ndagushimiye. Nawe utarayikora ukaba uje hano uri mushya, ndagushishikariza kuyikora kuko hano tuhavugira utuntu tw'ubwenge. Imana iguhe umugisha. Uyu munsi wa none rero ndabashishikariza rwose kudapfisha ubusa ibintu Imana yaduhaye. Niba warahinze ibigori bikera, genda rwose mu gihe cyo gusarura ufate iriya misatsi y'ibigori rwose iba imwe iba yazamutse mu ntete, uyegeranye uyegeranye, nurangiza uyibike. Hari iba yumye, hari iba itaruma, ariko iyumye rwose ntukagire ikintu ujugunya, genda uyegeranye uyibike kuko ni umuti ukomeye. Uyu muti urashakishwa, uyu muti rwose ni umuti ukomeye, wibitseho ikinyabutabire gishobora gufasha abantu b'abamama mu gihe cy'imihango. Urakoze cyane, ngaho kurikira videwo. Imisatsi y'ibigori niyo mubona muri videwo yanjye. Ndabakunda cyane, Imana ibagire. Nongeye kugushimira wowe ukurikirana ibiganiro byanjye ku mbaraga z'ibimera, Imana ikugirire neza. Ntabatindiye rero, uyu munsi wa none ndafasha abantu b'abakobwa n'abamama. Wowe ujya mu mihango ikakurya, unkurikirane. Uyu munsi wa none ndagufasha kandi uzashima. Bitewe n'ibintu turi kurya muri ino minsi, imihango isigaye yarasaze. Irazira ikitari igihe, ubundi ikagira ibyumweru 2, cyangwa se ubwoba wafatwa n'ikintu kiguteye ubwoba, ubwo ukwezi kwawe kukaba kurapfuye. Wakumva inkuru mbi ukaba ugiye mu mihango, wasitara wababara ukaba ugiye mu mihango. Akenshi turi kuyoberwa n'ibintu biri kubidutera, ariko ni imirire, ni ibi bintu by'ama hybride cyane turi kurya. Uyu munsi wa none rero nkuzaniye ikintu kandi cyoroshye tubana nacyo umunsi ku wundi, ariko utapfa gukeka. Wowe ufite imihango itazira igihe, wowe ufite icyo kibazo cyo kujya mu mihango ikakurya, uyu munsi wa none ngiye kugufasha. Uragenda ukajya ahantu hahinze ibigori, ashobora kuba ari mu wawe cyangwa mu w'abandi. Ibigori bimwe biba bishaka kwera, bifite imbuto ariko zikiri ntoto. Ukagenda ugafata imisatsi yazamutse mu kigori. Uragenda ugafata imisatsi yazamutse mu kigori, hanyuma wamara kuyifata iyo misatsi, ukagenda ushobora kuyanika ikuma ukayikoramo nk'utujyane. Ushobora kuyiteka ukiyikura mu kigori, hanyuma urayinywa. Wamara kuyinywa, ukayinywa, ukongera ukayinywa, nta kitwaye rwose, ntisharira, nta nubwo inaryoherera, ariko ifite ikinyabutabire gifasha abamama cyane. Wowe rero byayobeye, wowe byayobeye ujya mu mihango ukajya kuryama kwa muganga kugira ngo muganga agukurikirane akuvura ububabare, genda ukore ako kantu. Urayifata ukayiteka mu mazi meza nk'utetse ka mukaru, hanyuma ukegera ukatunywa. Byongeye kandi, wowe ugira ikibazo ujya mu mihango ukaribwa ukenda nko kwiyahura, shaka nibura urye isombe gatatu mu kwezi. Isombe buriya fer, impamvu imihango ikurya nta fer ugira mu mubiri. Umubiri birakurya bikakurya nk'ibise kubera ko umubiri uba uri kwishakaho ibyo useda, ibyo usohora. Yego, bigenze gutyo. Wowe utabashije kubona isombe rero, fata ibishyimbo byawe, ibishyimbo, ndavuga ibishyimbo ibi bitari hybride, ibi bitari mushingiriro, ndavuga ibishyimbo ibi bigufiya, ibi ngibi byahozeho, ibi byerera hasi bidashingiriye. Fata ibishyimbo. Ubiteke bishye neza, ubiteke ntuminine amazi yabyo. Mbese niba udakunda amazi y'ibishyimbo, ubiteke bihure n'amazi yabyo, bishye neza. Nibimara gushya neza, ufate ibishyimbo urye uhage. Nibuze ubikore gatatu mu kwezi kugira ngo ukore ama réserve, umubiri nujya gusekereta ubone ibyo usekereta. Hari ibyo twitera bitewe n'ubumenyi bukeya, hari ibyo twakosora bitewe n'Imana yaduhaye. Icyo kintu nkubwiye ugikurikirane. Wowe byayobeye, ushake imisatsi y'ibigori uyanike, numara kuyanika ukoremo utujyane ujye utunywa mu gitondo, saa sita na nimugoroba, kugeza imihango irangiye. Ntabwo izigera ikurya pe, uzamera nk'uri mu munyenga, ntabwo izigera ikurya, uzamera nk'aho nta cyabaye. Wowe ugira ibibazo byo kubabara igisombe, wowe ugira ibibazo byo kubabara mu gihe cy'ukwezi kwawe, rya ibishyimbo. Wumve ko hariho ibishyimbo, apana iki kimwe mu biryo, igishyimbo kimwe ku isahani, oya, rya ibishyimbo, urya isombe ifatika. Urakoze cyane rero, wakoze kunkurikirana. Niba wankunze, ukore subscribe.